Muri 93, mu ntambara nanone yo guhagarika jenoside yiswe Ruwiti, yakorewe iki? Hariya Bigogwe, Hagugu ntibari babamaze, Kibirira ntibari bamaze Abatutsi, Bugesera ntibari bamaze Abatutsi. RPF icyo gihe ijya gufata icyemezo cyo kugaba icyo gitero, ni kwari ukongera guhagarika no kubwira leta ya Habyarimana ngo: "Please, murongera turabamena." Ntabwo nta gihe iki gihari cyo kujya mufata Abanyarwanda ngo mubyuke uko mwishakiye. Nk'uko umuntu, Abagande hari umugani bajya baca ngo inkoko y'umusinzi ngo ibona bucya, kuko aho aziye we ntabwo atekereza, aravuga ati: "Ariko inzara yanyishe," inkoko akayica ijosi. Abanyarwanda bari baragizwe nka inkoko zicibwa amajosi.